se mu nzego zo hejuru muturwaneho muturenganure umupfumu duha amafaranga yacu yakoresheje imiti ngo ni umupfumu ari ukuturoga. Bijya gutangira uyu muturage witwa Sentashya Patrick ngo yashatse kugurisha isambu ye iherereye mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge. Gusa iyi sambu yari irimo n'inzu akavuga ko yabuze umukiriya. Uyu muturage yahisemo kwegera umupfumu witwa Froduwari nawe utuye mu mudugudu wa Rugendabari muri uyu murenge wa Mageragere. Niko ngo kumuha umuti akagenda umwe akawutera ahari isambu undi akawisiga. Ntibyatinze kuko bukeye bwaho ngo haje kuza umugabo amuha miliyoni zigera ku icumi ngo nyamara koko niko uyu mupfumu yari yamubwiye ko ngo namara gutera uyu muti umukiriya wa mbere azabona azaza afite miliyoni icumi ngo bityo ntazazuyaze aya mafaranga azahite ayemera. Uyu muturage avuga ko nyuma yo gufata aya mafaranga yahise ahamagara umupfumu ngo dore ko bari bumvikanye amafaranga agera ku 200,000 ngo azamugororera nyuma yo kumara kugurisha. Umupfumu akamubwira ko aya mafaranga yari yishyuwe n'uyu muturage kuko ngo yari abanje kumuha miliyoni 8 nubwo bari bumvikanye miliyoni 10 ngo ayazana akayatera imiti ngo kugira ngo aya mafaranga yose ngo azabashe kumugirira umumaro. Ayagejeje kuri uyu mupfumu, uyu muturage avuga ko ngo yaje kumuhindurira igikapu yari yayatwayemo ngo akamuha ikindi ngo cyari giteyemo umuti. Gusa bageze mu rugo ngo babishwanira n'abana, niko gupfundura bisangiramo udupapuro ngo twamverope ngo duhambiriye neza neza nk'amafaranga. Uyu muturage ngo yahisemo gusubira kuri uyu mupfumu, agezeyo asanga uyu mupfumu ngo yagiye kare nk'uko uyu muturage agaruka ku karengane yakorewe. Kugira ngo amugabanye amafaranga twavuganye yuko ampaye umuti wo kungurishiriza ahantu cyangwa se inzu ampa tuvugana 200,000. Ariko mu kuvugana 200,000 yarambwiye ati "Nu 200,000 uzabizane uzanane nayo mafaranga nyatera umuti ko nkugurishirije ahantu amafaranga atazakubera inyatsi." Amafaranga narayajyanye mu gikapu nyajyana mu gikapu narindi kumwe n'abana, ariko icyo ambwira yuko ndasanga we yanguriye igikapu ndamubwira ngo ndakigurira, ambwira ko ngo mubwira ko nkiguri butamwa, ambwira yuko ngo ari mu miduha ngo ikikapu ngo niho ngo ari bugifate. Maze twicara hasi abana aduha umuti, ashyira amazi mu kintu, ashyiramo ibintu bimeze nk'imiti, aranyicaza njye n'abana n'umudamu, aratubwira ati rero mwabana mwe nasanze murwaye ni njye wabavuriye, none iwanyu nabatumye 200,000 babizananye n'amafaranga ndashaka kuyatera umuti, atariko mwebwe mube mugiye hanze njye ndaza. Ibyo mvugana n'ababyeyi banyu ntago ari ngombwa ngo mubyumve. Abana ahise abajyana hanze, amaze kubajyana hanze uyu mugabo utavuga inkuru ye neza ngo ayirangize, kuko iyo ageze hagati ikiniga kiramufata agaturika karira. Uyu muturage akomeza yifuza ko ngo yahabwe ubutabera. Uyu bikekwa ko ngo ariwe wamutwaye amafaranga agera kuri miliyoni 8 ngo akaba yayasubizwa n'umugore we babigarukaho. Abantu 8 bamwe ntibagiye kwiga baryamye hasi, abandi inzara yabiciye hasi, turaka n'uwadusigayemo miliyoni 1 n'igice ayo kubahahira bakanga ngo ntayo twabaha nta cyangombwa ngo bari kureba dore ko bishyuye nta cyangombwa gihari. Kandi nanjye ubwanjye ndenda kugwa mu nzira, nabaye umusazi navuye kwa muganga ntaho mfite ho kuryama. Bwana muyobozi rwose mu nzego zo hejuru muturwaneho muturenganure umupfumu duha amafaranga yacu yakoresheje imiti ngo ni umupfumu ari ukuturoga. Abaturanyi be nabo bavuga ko ngo baherutse uyu mugabo ngo Sentashya agurisha, gusa bakaza gutungurwa n'ukuntu yaje arira yo kwarika ngo nyuma yuko uyu mupfumu ngo amwibye aya mafaranga yose agataha amaramasi. Murakumva ko yagurishije, rwose twumvishe kuko yagurishije, ariko nyuma yaho gato yatuza gutungurwa no kumva ngo umupfumu ngo yamuriye amafaranga ngo yaramuriye. Byaratubabaje cyane kuba ufite umuryango w'abantu 8 nabo n'ababyeyi bakaba 10 kumva bagutura miliyoni 8 ni ikibazo cyane. Ku ruhande rwa Makuza Sipiriye, umuyobozi w'uyu mudugudu wa Rugendabari ariho uyu mupfumu bivugwa ko ariho yavuriraga, yatubwiye ko iby'iki kibazo kuko yakigejejweho n'uyu Sentashya, gusa nk'inzego z'umutekano bagahita bamucakira bakamushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Barataha bageze mu rugo
abana kubera ko bashakaga amafaranga yabo kandi hari n'abatatu yahungaru wabaga mu Bugesera babwira ababyeyi ko batemeranywa nabo ibyaba umupfumu yababwiye ahubwo bagomba gufungura bakabaha amafaranga yabo bafunguye bacanzemo impapuro za zindi basigaye bakora izingizi bapfunyikamo bufunze na twa tunoza bafungisha inote bafunze neza bagenda badupanga n'inote mu kagarisi gatoya. BTN TV twagerageje kuvugisha umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsyeri inshuro zose zigera muri eshatu twamuhamagaye ntabwo yigeze yitaba telefone yacu. Yewe n'ubutumwa bugufi twamwandikiye twarinze duteguriye inkuru nta kintu na kimwe yari yakadushubije. Uyu muryango ugizwe n'abantu icumi gusa bavuga ko ngo kubera ko bari bamaze kugurisha uyu mutungo wabo wose ngo bashaka kujya kwiturira ahandi ngo ubuzima bushoboka bityo aya mafaranga bikarangira uyu mupfumu ayatwaye yose bakavuga ko kubona aho bajya biribuze kubagora ngo dore ko n'umuntu waguze iyi nzu nawe ngo arimo kubasohoramo ikubagaho. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Iyo ugeze muri uyu mudugudu wa Ruvumu akagari ka Nturo mu murenge wa Rwaza wa karere ka Musanze utungurwa no gusanga mu mapoto y'amashanyarazi anyuze mu naka gace amenshi yarashaje yaratangiye no guhirima ku buryo insinga ziba zikora hasi abaturage bo muri aka gace bakavuga ko icyo ari ikibazo kibahangayikishije cyane. Ikibazo cy'amapoto amapoto yarashaje amwe yaraguye ari hasi. Ubu ngubu ikibazo dufite nuko amapoto yashaje akaba yaraguye amapoto amaze gusaza byagiye birahirima. Aba baturage baravuga ko iki kibazo bakigejeje ku nzego nyinshi z'ubuyobozi basaba ko batabarwa ariko ngo bategereza ko cyakemuka baraheba. Twatabaje inzego zose zibanze z'ubuyobozi kugira ngo baduhe ubufasha birananirana. Icyo kibazo twakibwiye n'inzego z'abadepite twateranye ariko ubufasha ntabwo bwatugezeho. Twaratabaje twabwiye inzego z'ibanze dutabaza regi ntacyo bigeze badufasha. Aba baturage rero bakaba bavuga ko bahura n'impungenge ku izi nsinga z'amashanyarazi zirimo gukora ku butaka bitewe n'amapoto yashaje agahirima akaba atarasimbuzwa ngo ibi bishobora kuzateza impanuka dore ko ngo hari abana bato bagenda bakinira kuri izo nsinga. Abana yo imvura iguye ipoto ikaba yaguye bagenda bakaraba urutsinga cyangwa se barukoraho. Nje ubwanje nigeze no gutesha abana bari bagiye kwahira ubwatsi bafite umuhoro witwa najoro bari gutema urutsinga cyangwa se bari gutema umuyoboro kuko urutsinga rwari ruri hasi. Icyo genda batesha maze kubatesha ariko bari barukomerekeje barutemye ndabatesha noneho ubwo nkaba mfite ubwoba ko bishobora no kubyara impanuka kubera impamvu zuko urutsinga rugenda rukondora hasi. Ubundi nk'abaturage tukiyeranja ku ipoto yaguye tugatera inkingi tukiyeranja ubu twari uwo muyoboro wanyuze ku biti bya leta ubu twariyeranje tuja tufata insinga tukazishira mu biti hejuru mu biti bibisi biteye mu butaka ariko tukadukeka ko bishobora kubyara impanuka mu gihe runaka mu gihe twaba tutazi. Amapoto yarashaje kandi imbogamizi zihari umuyoboro aho unyuze hanyura abanyeshuri bajye ku ishuri haboneka imbogamizi yuko abanyeshuri bajya ku ishuri hari igihe berera ku nsinga cyangwa se bagashaka kuzangiriza bishobora guteza impanuka nka gutyo umwana bari kwerera ku rutsinga cyangwa se akazana umuhoro agakata tugira imbogamizi yuko gwamutwika kandi natwe byatugiraho ingaruka. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ubuyobozi kubafasha maze uyu muyoboro w'amashanyarazi ukavugururwa hashyirwa amapoto akomeye kugira ngo izo nsinga z'amashanyarazi zandagaye hasi zitazateza ibibazo. Abanyamakuru mwagenda mukagira gute mukabituvugira hejuru kuko dufite imbogamizi ku mwana ashobora kuzahapfira. Tuvuganira muri leta tukagira natwe tukaba twabona andi mapoto mashasha bakatuvugururira cyane cyane nico cyifuzo tuba turi kwifuza kuko natwe turi abanyarwanda mugende mudukorera ubuvugizi byibuze amashanyarazi badukorera ubuvugizi baze badutabare. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwaza Dushimire Jean yavuze ko bagiye kugikurikirana kugira ngo bavugane n'ababishinzwe baze kugikemura vuba na bwangu. Ubona amabwiriza avuga ko iby'amashanyarazi na risque bifite ntabwo bisaba procedure ndende ntabwo kure bikurikirana ndende
Anzibugani na gitifu ahugu wakagari. Mugihe iki kibazo cy'amapoto yashaje akaba yaratangiye guhirima cyaba kidakemuwe mu buryo bwihuse, aba baturage baravuga ko gishobora kuzateza ibibazo bikomeye kandi ngo batarahwemye kubigaragariza inzego z'ubuyobozi, ariko ngo bagategereza ko cyakimurwa bagaheba. Gaston Nirembere, BTN TV.